Ngwino. Ngwino n'ubundi tugiye kwakira. Wagire kuboneka. Birabujijwe kwicara cyo kubaza passport. Boshye. Gira gutya amaguru. Zuko imbwa zahita zigufata. Wihangane. Papa, ubundi siporo za kuryoha mama arimo koko. Zana kuguru. Fata gutya ku rutugu. Uvuze ngo iki? Papa, ubundi siporo za kuryoha mama arimo koko. Ziba. Yakureka mu maso. Nimba natwazanye muri siporo, ubu nyine hatari ngomba kuhaba. Ariko nyine zari kuryoha mama hari n'ukuri. Ntuzongeye kumbwira ibintu byawe. Sibyo? Tujye tuvugisha. None niba adahari ngo ndeke no kumukubaza none. Nyine yagutaye kureba. Hasoni. Mudugu. Nabana. Umeze ute? Turaho cyane. Giza amahirwe ndakubonye. Ubu nari nzamutse muri bice ari wenje kureba. Hariya wa musaza rugenera haratu. Nyiri byondo. Yasaza ameze nabi ibintu byose ari kumenagura, ntabwo tuzi ikibazo afite ndetse natwe ubu ngubu mu kanya araba dusohoye. Sinzi ikibazo afite nimutamukurikirana nka mudugudu. Ibyo se birashoboka wa musore we? Ibidashoboka rero umunsi byashobotse. Ntabwo uzi ko none buri kumwe n'umuntu ku mugore ukumva ngo yapfuye. Ndetse nimutinda gato urasanga yiyaho. Ni ukuvuga ngo ejo n'ejo bundi umusaza rugenera naramubonye kandi mbona agenda nta kibazo afite na kimwe. Aha njye nabikubwiraga nk'umuntu w'umuyobozi. Ubwo nawe ushaka ikintu bikora kakubwire wa musore we rero. Nizere ko mwamwishiye namwe nta kibazo. Ibyo twarabikemura rwose ntago cyaba ari icyo kibazo ntago. Ushobora gusanga ari masara ariko harimo n'impamvu yanyu. Oya naramwishiye ahubwo wowe genda ubikemure wumva ikibazo afite. Ntakereka ngo reke kayigendere. Tuzaba turareba. Ntabwo ari ikintu mujya mukoresha byenda kumva. Yego. Bya bintu by'ubumotsi. Ari mbona bishoboye. Ndabishoboye kubera kwitangira umurimo. Ugomba kwitangira rega igihugu. Ndabyumva. Ariko ubu bakareba ubushongore bwanjye ntabwo nakakora. Nyine urumva ko bibangamye ariko jewe mbona mu byo ushoboye nabyo bishoboye ko hari icyo birimo bidufasha cyane mu mudugudu wanjye. None ikindi kintu cya mbere kimbabaza urabona mu nteko y'abaturage turabanga ntabwo ari umumotsi ntabwo ni umugwito ariko nyuza hano na mikoro wewe wa mumotsi we ongera usubiramo ntabwo twumvire yava ngo ndi umumotsi gato nibaza nimba diri igihugu nimba diri igihugu ariko reka numva ugomba guhinduka n'ukuri kw'Imana. Reka nkubwire ariko buriya uvuga cyane njye biramfasha kandi buriya hari icyo umariye umudugudu ariko nanone nubwo turimo tuvuga hari ibindi numva wakagombye ko burimo ufasha kuba cyo umfasha byinshi cyane uko maze kukubwira ariko hari umusaza rugenera ikibazo cya rugenera rwose buri kibaye ikibazo cyane muri uwo mudugudu wanjye numvaga nifuza ko rero wafasha tukabyigaho cyangwa se wenda bitewe n'uko dufite ese nkaho mfite akazi kenshi muri iki cyumweru ariko njye nifuzaga ko muri kiriya cyumweru kiri imbere twahana umwanya twavanga duhanye umwanya hanyuma tukazahura tukabiganiraho ariko kino kibazo cya rugenera kikarangira rugenera abana ba rugenera dukora iki numvaga nyine ni ukuzicura hamwe tukabika. Mama we dore cya kigabo dore cya papa keti dore papa keti ya hano dore ngiki do kirimo kuzuza igifu mushiki wanjye arimo kugwa inyuma y'igihugu.
yezu umwami toka satani ito kibibi ubu twaje kandi tuzanye uburakari. uretse gato mwana wa urugendo twari aho twari tugiye niba ari mukankundiye nari ngiye kureba yabyaye nari ngiye kumureba ese yabaye ubu witeretse amayoga rero akuyemo kundusha uburakari nk'abandi wowe ariko se ariko ugiye kuzamura uburakari rero mudogo none wa wundi witwaga mabukwe deje reka ngwere oya mwana wa oya urashaka ariko se tazaza ngadusuzugure urumva urajya inyuma urajya kumushaka urumva wenda mu Rwanda n'abantu umva musore umva mama urimo uruzuza igifu uraryohewe mushiki wanjye ntabwo ari wowe urimo kubikora iyi bayita hagurukuze bayita saveni kiro usobanurire wari muri mu wanjye ariko ubu ngubu ntabwo gatanu ntabwo nkiri muramu wawe sakaramente umva karangwa umva papa ke papa ke umva nawe mama karameye ni wowe ushoboye kandi ndabizi gusobanutse kuri iyi si rwose nagira ngo numve ikibazo uko kimeze Ikibazo? ariko noneho neza mbyumve mwitonze Rwose. atari kuvuga ngo umuhungu wawe azamenaho uwo abonye inzoga kandi noneho nawe karangwa ndagusaba ariko mama waretse ubundi ugakora iki ugakora iki sha ugakora iki reka mwandurure hariya uzenguruka hariya ujya kwihina nakubwiye waceceka umva mwana wa icare yafashe nayo yakanda sha icare numve ikibazo cyane umva karangwa yego rata cyane numve ikibazo cyane ariko mbona mwana wanjye nawe icare numve ikibazo cyane rekera mwana wa rekera bafaku uzenguruke nibura ungeze yorospo umva karangwa rekera icare fisi icare mwana wa mama baritse nkamwicara icare uburakari ntabwo bwemeye ntabwo nkeneye ko bakwicara ntabwo mbikeneye ni kagufinya kama wari ceceka dore we wajya kunyumvira ceceka umva wa mugabo we sinkuzi sibyo ko numvise avuga ko nguri mudugudu ariko ndenganye neza musanga wacu iyo ndanayifuma umva ndi gata ariko nabikwereka ubu ntacyo tugipfana uranyumva mwana wa uranyumva ako kavuga cyo papa we urashaka ko namufashe ngewe ko ntuje mbona ihangane mwana hanyuma rero reka ngira icyo ndabambwira nikomereze ibyo ngiye numva ibibazo byanyu mvuga iki mbese iri kote riri mu kunyibutsa byinshi nyiraryo uyu yarampemukiye wa mugabo we uyu yarampemukiye ariko ngo mukino nagufashe ku ngufu uburyo wambwira ngo naraguhemukiye wowe tuza mbwira uko bimeze mubwire amahanga arahanda nicyo umva ngo amahanga arahanda urashaka kumwica ariko urumva icyo gisubizo aguhaye ntacyo uzabyishyura murekeraho yumvise wumva wa mugabo we wumvise muyobo amahanga arahanda azi ibyo mvuze umubaza bikubwira iri kote rifite uwo rinyibutsa we boboriya rifite uwo rinyibutsa uyu yarampemukiye ndagiye mama twigendere none se ngo mubwire iki ngo nta kintu mubwire urumva nimbe ngo ntibirangiriya abikubwiye bibejo ibintu byatuma utarenga igihugu mu Rwanda ugatumira naho inzoga tunyuza twari dufite ahandi tugenda nabivuze hari umubyeyi wabyaye hari haruguru ugiye kwirebera umubyeyi sigaho mwana wawe tuba turamubonye umwana wanjye nimubonye ntabwo twari mama reka nigende ariko iri kuba tubona yambaye rifite nyiraryo aramukubwira amahanga arahanda ndagiye ngaho nimwigendere nzamenye ibyanyu ni wowe umva mama gendere nzamenye uri ku isi gukubitira abantu bagiye icare karangwa we bagiye gukubitira abantu umva karangwa icare
icare nta kintu nkeneye kuvugana nawe, waracitse ariko uransuzuguje. nta kintu nkeneye kuvugana nawe. Kumbi ngewe ngufate nkwifashisha mu mudugudu wanjye uzajya ugira inama umbera umujyanama wo gukemura ibibazo, none wowe uri guteza ibindi. Bye birambabaje rwose, bye birambabaje. Wafashe bakwereka ngo mva nkubwire rero ngo tuvugane. Hanyuma se kuvanaho amakote nicyo gisubizo? Bashaka kurwana se cyangwa nanjye bashaka kunkubita? Oya. Icare rero, icare. Ndi umuyobozi, wari umujyanama wanjye kugenda umuyobozi, kandi mfite uburenganzira nanjye gukosha kumva namenya amakosa nawe nkaba nagufunga cyangwa se nkaba naguhana cyangwa se nkanakubabarira. Ikibazo kimeze gito. Niba ari uko bimeze noneho urumva bidakomeye. Birakomeye cyane. Niyo mpamvu rero, niyo mpamvu twese rugenera tubwiza ukuri noneho gusesuye, kugira ngo byibura na mudugudu tumworohereze, nanjye unyorohereze ku buryo byibura reka twabikora kandi byashoboka. Abeshya mudugudu. Aya nibyo ntabwo beshya. ibaruwa riraje ni ukubona ngenda mu nzira Ninde ibyo birumvikana ga gukomereka se. naho ubundi umutima wari umagaye. Umugore yagiye atyo n'umwana agenda atyo, wagira ngo harimo n'abandi bantu babaga bene wabo w'umugore nabo bagiye batyo. Ubu nsigaye mbaha Umva ibibazo afite bidakomeye. nabibwira mudugudu si nguyu ati nzabikemura, ngategereza ukwezi kugashira umwaka ugashira, none ngize amahirwe muraje. Ahubwo se rugero urumva ari ikibazo kirimo, ndavuga ko nzabikemura. Murabona ko nazanye n'umuntu kandi nawe ndabizi ko umwizeye, uyu munsi ibibazo bye biri buze gukemuka. Yereka nkwereka rero. Ndabizi ko ndi umumotsi pe. Gufata amakuru turangisha abantu. Ahubwo amazina ni ibanga. Amazina twagenda turangisha abantu se tutazi amazina. Mwarimu mbajije mutamazina. Kuko ntabwo twagenda turangisha umuntu. Ibaze afashe mikoro. Nkabweje kura. Nako nkahwitura byarangiza ugasanga amazina sinyazi. Umukobwa wanjye yitwa Umuhoza Delicia. Ntiyiganaga n'abana bawe? Ese kwigana n'abana urumva nta hanyuma nyina yitwa Kamugwera Nonsiyata. Kamugwera Nonsiyata singabo ngo ruguhwitura rero kamwereke rero ngiye kubitangira mu kanya. Oya ariko reka nzafatangirije. Nzatangira bwani. Ubuyobozi bw'umudugudu wacu burabangisha. Uretse gato. Ariko nuko nta mikoro. Ubuyobozi bw'umudugudu wacu burarangisha Pereserine Umuhoza Kamugwera Anosiyata. Uwo mwana witwa Pereserine Imunaniriya. ntabwo bibonaniye. Si Pereserine se siko tubwiye. Siko tubwiye. Pereserine Anosiyata. Agere ko byumvisha bivuga. Umuhoza Delicia. Ntabwo ari Pereserine. Oya. Pereserine n'inshinge. Okay. Hanyuma nyina Kamugwera Anosiyata. nuko Mudugu ejo nzabikora. Ugomba kubikora rwose ibibazo. Tukura umuvandimwe mu bwigunge n'ubundi. mube mwandikire. We nabifashe mu mutwe. Wayabifashe mu mutwe. Umuhoza Pereserine. Oya harya ni Delicia. Delicia. Nta kibazo ariko njye nabifashe. Noneho mureka mbere. Nimba ari cyo kibazo tugikemura umudugu. Ibintu bive mu nzira. Hanyuma se hari ikindi kibazo ufite tugiye kugikemura. Izere bya bibazo byose bigiye gushira. Ikindi kibazo ntabwo kinakomeye. Cyangwa ikibazo kindi ni iri ni icupa ni iki? Ubwo se nubizi? Ntabyuzi? Ni handi bagukubita agacupa urimo kwiyenza mu kabari. Nabimenya gute nanjye ntarabimenya. Ibaruwa riraye. Agaho kari ku wundi. Ngo karahandura. Ariko ntuzongera kwiyenza mu kabari uzi ko nta nyumvira se. Ahubwo muyobozi
njyewe mfite ikibazo ikindi kitari cyo twabanjije kuvuga n'imirire mibi irimo. oya n'abapangayi Ngo tumuzane iminkanyari se. uranyishyura nyine abapangayi se nibo batumye mu mutwe hamera gutya nibo batumye haza iminkanyari umva yewe ibyo byose byaza utishimye ibyo byose byaza Akunda umugore naramukaje. iki umugore Ako kadukore kare akazi. Akabapangayi wowe ukamufasha. Reka tugere dukore kiriya bya mbere kuvuga ibiri tuzabe tubikora nyuma tuba twagusezera rero ahubwo tukagenda nabaho waba iki mbonye kandi ugiye kongeraho ibindi waba mbonye ugera iwanjye ukicara ibibazo biba ari byinshi ariko tugomba kugira mu baturage bose ariko rero uyu mugabo ntumwizere Ubundi rero mu gihugu wamoye Imana muri yawe. Biriya bintu bose urabona neza rwose ntabwo mwacika mutanguje. agapira n'isaha. Noneho urayibona neza ko ari sayizi zawe neza Gosh, ahubwo nkurekeje uyu. ariko byanavamo Uyu mwana yakureba. ndakubwira ukuri njye mfite utuntu mba nikuriye ahantu dutwika fresh urabibona se ubu urareba ahangaha ntiwagwa erega nabonye mbona ntabwo muri bugende mutanguriye si byase Kano gashata ariko nawe urangiza. kaza kuberana oya izi zo ni za sayizi z'abantu bakumbuza abandi sombe kandi wowe ndabona uri umuduga ntabwo byavamo rwose aho ngaho nawe mba nabikweretse si byose Ese shamuko. aha Uretse kwa. Ufite imyenda myiza nibyo. nanjye mba nagiyeyo mba natumitse mba nahiye akarenge kugira ngo bazane drip Amabwiriza ariho bahora bababwira ntago ujya uyumva. mabwiriza ki se banyakuba ayahe mabwiriza Ubu se ufite ipatata. patante se umuntu ukaba yaje kwikarakaza kuri iyi mihanda ngo ashake imibereho ubwo nkawe ukaba Ufite tene namba se. ese muyobo bigenze bite Ako kukirete uri babwira. banyakuba We umuyobozi se ninde wakubwiye ko bigenze bite bose umva reka tukubwire dugufasha. Ahubwo turashaka kureba ibintu birimo hagati. Ntasoze. Ariko musobanurira ubundi umva ntabwo ibi byemewe ucururiza ku mihanda ntabwo byemewe uzunguzaje. Leta irimo kubaha amafaranga kugira ngo mugende mugane isoko ryemewe mwinjize imisoro nk'abandi nimurangiza banabohereza mwarangiza ukazana ibintu by'ubugoryi ngo bazungu. nta bintu birenze usibye Harimo ibiki we? nyine turebe ibintu birimo harimo n'ibindi banyakuba harimo ibintu byinshi cyane nta fraude tugura tarizo tugendana shyiramo byose shyiramo n'ibi ngibi ari binaba ngombwa turamujyana oya mutubabarire Umva nkubwire itegeko amabwiriza n'amategeko bigomba gukurikizwa. mumbabarire Nimba barimo guca ubuzunguzaje warangiza ukazana ibintu by'ubucucu urimo kuzunguza uko iboneye. Nageze ngo ni polisi duto tugukanda. none se ubu buzima murabona tuzabaho ute ko umuntu ahiga Ariko ubwo buzima urimo kuvuga ni biki? Kuzunguza si icyaha ni icyaha gihanirwa ndetse harimo n'igifungo harimo igifungo imva nkubwire niba bavuze ngo mufate amaseta ntabwo babubakira amasoko yo gucururizamo icyo utayajyamo ubundi uruwahesha. Ngewe naje nje gushaka ubuzima muri ino si ngewe iwacu ni kure cyane se kure ni muntu zana ibyangombwa by'umudugudu zana ibyangombwa ntabyo nagendanye bayobozi urimo gukora amakosa urimo kuzunguza nta byangombwa. mutubabarire mwadufashe uyu munsi ntabwo twazongera ibi bintu tugomba kubijyana ahubwo mudogo mungirire imbabazi tonde mudogo kwanza mubwire oya boss hamagara imodoka oya ntabwo mwabinkora basi mumbabarire boss hamagara imodoka y'irondo mumbabarire reka nkubaza ntabwo byemewe ubundi reka nkubaza mumbabarire pe akosha ubundi witwa ndashaka Muhoza Delisia ngo
Muhoza Delisia. Umuhoza Delisia